ukuri, abo bafunzwe bazashaka ukuntu bafunguza nyuma. அஞ்சு பேர் மட்டும் வாங்க போதும். We, tugiye kureba couple y'umukecuru n'umusaza b'amadage bari aho n'agakobwa kabo k'amafoto, tubice. Ibyuma baravuze ngo nta mpamvu yo gupakira ibyuma. Bari bapakiye ibyuma, reka mbibereke. Nsubize inyuma gatoya, hari abapakiye ibyuma byo kwitwaza we. ரெண்டு கிழடு Wikwirirwa upakira ibyuma, tugiye kureba umusaza n'umukecuru n'agakobwa kabo. மட்டும் வாங்க. Abo ni abantu bo kujyana ibyuma kwera? Ugiye kubica kabo wabicisha n'ingumi. Kumva bo bavuga ngo bagiye kwica ngo ni umukecuru n'umusaza n'agakobwa, nta nubwo ari kuvuga ngo ni umukobwa sha, ngo n'agakobwa. Buriya ntabwo ari ngerega uri kubihimba ngo bavuze ngo agakobwa, niko bino bigabo biba biri kuvuga. கத்திய காட்டி செயினை பறிக்க வந்திருக்கிறா. கழட்டி கொடுத்துட்டு வணக்கம். None se umwana wacu numva bari kumutunga icyuma ntarwane? எல்லாம் போட தேவையில்ல. Nyine ntabwo yagombaga guhangana. கத்தியால குத்தி Ariko basi yari gutuza ntarwane. இல்ல. இதெல்லாம் மனசுல வச்சுக்கிட்டு அவனுங்க என்னைக்காவது Uyu mukobwa erega niwo mushuka, ibyo akoze byose kuki arwana? Mama ntabwo yumva ukuntu umukobwa arwana. கல்யாண வயசுல இருக்கிற பொண்ணு Ese uyu mukobwa tuzamubonera umugabo gute? கேசுனாலே சொல்றீங்க. Umukobwa ujya kuri polisi ngo kurega abantu ngo yabakubise. Police ஸ்டேஷனுக்கு போ. Urabizi, bumujyane kuri polisi, njye nta nubwo Lite. ntibuzeyo. புடிச்சிட்டு சரி வாங்க. Okay. Mugende mubirangize basi kuri polisi. Babinjiranye, babinjiranye. இருக்கு வந்த வேலையை சைலண்டா முடிச்சுட்டு We, கிளம்பு. hano hantu hatuye abaturage benshi, tubice bucece twigendere. Ngo babice bucece, iyo nzu hari uyirimo. Uyu yaje kwambara ngo ajye kuri polisi, na papa ari kwambara ngo bajye kuri polisi gutanga ikirego. Hari abatangiye guca mu nzu, ariko nta bantu numvishije hano bamaze kwinjira mu nzu, ni abicanyi. Rebe filime witonze. Hey! Ngo ni agasaza n'agakecuru, ngo n'agakobwa kabo. Hey! Amabanda arabanza arihisha, icyuma kiramucika kikubita hasi, umukobwa aracyumva. Nta kintu umvishije kimeneka mu nzu nira. அது வரேன்ப்பா. Abura ni isahani mu gikoni yikubise hasi, tugire bataragira. Hey! Bwicanyi wa mbere avayo, kobwa arareba kobwa bagiye kumushomba icyuma, arazibukira. Hey! Urabe papa avayo, papa avayo asanga umukobwa barenda kumutema. We, urebe filime. Hey! Mama we, ze bayobye, bayobeye kuri karate master. Hano barareba karate master, bazi ngo ni headmaster oya barikanguye, ni headmaster do mukobwa n'indwanyi. No filime bavuze ngo ni famille y'amadage, do kumbe ni famille y'indwanyi. Do gatuza barakamena, bano barareba mugeri. Yeah. Muri filime kirongera kivayo, harakayantare arega agatuza ko kumbe yamukomye, icyuma cyakubise umugabo mu mugongo arapfa. Umukobwa yishe umuntu atabishaka, umukobwa yishe umuntu atabishaka. Bandi bavayo, reba filime. Muzafata icyuma nawe we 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 man, reka ngume aho ndi. Umukecuru avayo, ni ibiki biri mu rugo rwanjye muri kwiciramo abantu? Umukecuru avayo, kino kiramura. Kano ni agakecuru ko, reka nkanige. Kano ni agakecuru gashaje, reka nkanige. Agakecuru bagaturuka inyuma ngo ni agakecuru, reka bakanige. Uyu ni umukecuru, katumunige, katumukubite we, mubice rebe vanayo. Rebe filime, umukecuru arabumva. Mukecuru baramutubwiye, mukecuru mama we ntagahubagurika bucece, arababara. Mukecuru arabareba, muzi umutayeri ngo udoda agatuza arakamena. Mukecuru baramutubwiye, mfite akiryo mu gitenge mu ngutiya ze. Mukecuru do fata umugabo. Uyu mukecuru baramutubwiye, barareba barikanga, uyu ni umukecuru, ni umuzimu ye? Mbega famille! Umukobwa n'ubwa mbere abonye mama we yicana, yari azi ko mama we ari umuntu utavuna, ariko bamutubwiyeho mama do akoresha ingutiya ye arayizirikisha inyundo. Ingutiya, fata inyundo, turashize. Kura amenyo, kura amenyo umugabo, turashize. Muzayobera ku bakecuru barikanga, twayobye, twayobye. Hano nutangira kuvuga ati twayobye. Hey! Muzehe baramusunika iki gisazara ko batubwiye ngo uri headmaster, aza kujomba icyuma ngo umukobwa. Reba filime, muzahita mutamika icyuma mu ngoto. Hey! Batangiye kwicira abantu mu nzu ku mukobwa we. Muzehe uramubona, ariko bisha abantu, nta mikino ihari. Umuntu kwinjiranye n'icyuma mu nzu umwishe nta ribi, aho na polisi iri kumva 5 kuri 5. Ibi filime nta mwuka, apfuye. Mama arikanga mu rugo, ariko uzi kubona imirambo iryamye mu nzu yawe? Buriya gukubita umuntu ni kimwe, ariko kubona umurambo uryamye mu nzu yawe, isi yita ikubana nto. Ibi filime, imirambo mu nzu bimeze bite? Yeah. Tubigenze dute? Baje kujya inama nk'umuryango. Ni urugo rw'abantu batatu, ngo iyo barebeye inyuma ubona ari amadage, kumbe nirwanya. Turakora iki? Famille yanjye yose, muhere ku bana, abuzukuru bose, mubajyana muri karate. Medical ஷாப்புக்கு வந்தான்ல அவன் Uribuka wa mugabo nababwiye wanyatatse mu iduka? Bano bashobora kuba ari abantu bakorana nawe. Wanyatatse muri farumasi, mumbabarire, bano ni abakorana nawe. Wa muntu nakubise muri farumasi, aba ni abakorana nawe. Phone பண்ணு. Duhamagare polisi nonaha. என்ன, மூணு பேரை கொலை பண்ணிட்டோம். Duhamagare polisi tuyibwire ko twishe abantu batatu se? நாம கொல்லல, அவங்களே தடுக்கி விழுந்து செத்துட்டாங்க. Turavuga ko nyine twabaje mu nzu yacu bakanyerera bakagwa. தடுக்கி விழுந்துட்டா. Bagwiriye rimwe se barapfa. Polisi kuyibwira ngo wishe abantu. சொல்லிட்டு உள்ள போயிடுறேன். Basi ngenda avuga ko ari njye wabishe, bari njye ufungwa, mwe musigare. Urebe barabwira gute polisi ko bishe abantu. நிச்சயமா நாம தான் கொலை. Buriya ukiri muzima arajya kuturega kuri polisi ko twishe bagenzi be. இப்ப என்னப்பா பண்றது? Dukora ikiriro papa? மூச்சு. Byarangiye, famille yacu, amahoro ya famille, byose birarimbutse, byose birarimbutse. Uwo ni mama. Famille nubatse n'amahoro y'umuryango. Hari abakiri bazima bari kubumviriza, hari abakiri bazima bari kubumviriza ibi filime, hari abakiri muri iyi nzu bo barara bagumye mu bwihisho. Muzehe yibutse icyobo aherutse gucukuza inyuma y'inzu, urabizi? எனக்கு ஒண்ணு தோணுது. Mfite igitekerezo cy'ahantu twashyira ino mirambo. என்ன நடந்தது யாருக்கும் தெரியும். Bino bizasigare hagati yacu. பின்னாடி இருக்கிற குழி. Tugiye gushyingura ino mirambo inyuma y'inzu, harimo ikintu cy'ikinogo. Buriya si buri rugo rega musanze inyuma y'inzu hashyinguye umurambo ngo uwo muntu ngo aba ari umugome. Hari igihe baba baraje baje kumwica, akitabara, akagira ubwoba bwo guhamagara polisi, urabizi? மிச்சம் ரெண்டு பேரையும் என்ன பண்றது? Uyu ukiri muzima se we biragenda gute? Tumushyingura ari muzima? Bano barikanga, bano barikanga. எல்லாரையும் தான். Bose tubashyingure bose, ngo bose tubashyingure. Muzehe avayo, chérie. என் பொண்ணை கொலை பண்ணணும்னு உள்ள வந்தவங்க Umuntu wese uje kugenda ku mukobwa wanjye ntabwo azigera asohoka muri iyi nzu ari muzima. Ugenda ku mukobwa wanjye ntabwo azigera. என் பொண்ணுக்காக நான் அடிக்கடி சொல்வியே. Ndabizi, ibyo ukora byose ubikorera umwana wacu. பொண்ணுக்காக தான். N'aka ngiye gukora ni kubw'umwana wacu. Baje kumwica, tugomba kubikora. Nyagasani, ndagutera inda biravuna rega. Inzu barayikinga kandi haracyarimo andi mabandi. Inzu barayikinga, ubwo n'undi wese uyirimo aramenya ko inzu barayikinze. Urebe filime witonze. Huh. சென்னையில் அடுத்த 2 நாட்கள் Bahita bazamura volume ya televiziyo, basakuriza abaturanyi hatagira ikimenyekana. Bazamuye volume. Umwana w'umukobwa avuga: "Reka dukinge amadirishya, abaturanyi batamenya ko turi kwica abantu tubashyingura, batamenya ko turi kwica abantu tubashyingura." Urebe baza gukinga inzu. Huh! Yeah. Bahita bahindukira, ni mama n'umwana na papa. Bimeze biti? Huh! Amabandi yandi avayo, babanda abasa bano bantu n'abicanyi, twirwanaho nabo ubundi zitwumiyeho. Bavayo, abagifite akabaraga bavayo, musa twirwaneho. Urebe filime, urebe filime. Abicanyi ba mbere bavayo, keke matama, amajigo barayamena. Huh! Go! Muri karate iriya tuyita kakatu na za tsutsuki. Wese mwambwiye ngo uyu muntu ni headmaster, ngo ni directeur w'ikigo, kumbe bumvishe nabi. Headmaster ukuntu muzehe ahita anabyimbamo. Umugore n'abana, namwe mufate ibyanyu, fata ibyanyu. Mwana arebye abona mama Zinata yiciwe, mama afite utuntu akubita umugabo. Hano urashaka iki? என் பாக்கெட்ல வச்சிருந்த பர்ஸ. Urashaka ikofi yanjye? Ikofi yanjye irihe? என்ன, brown colour purse. Ikofi yawe yari ifite ibara ry'igitaka. நீங்க ஏ. பேசிட்டு இருந்தீங்களே, அப்ப இங்க தானே கீழே Cyagiye uri kuri telefone, ikofi yawe yaguye. Na table மேல இருக்கு. Ndazanye itereka hano. இங்க தானே வச்சேன். Katurebe. ஏய், இங்க தானே. Ikofi yawe ko yari iri hano yagiye era? இப்ப பர்ஸ் எங்க? நான் இங்க தானா. Yari iri hano. தேடுங்க. Umugabo abuze ikofi ye. தேடு. மச்சான். Yabuze ikofi ye. ஆகுதுடா. Umugabo ataye ikofi ye, yabuze ikofi ye. Do nkokora mama zizaho ngo baka vunira mu mavi. Do mukecuru. ஏய், இந்த சீட்டு. We mushaka iyo kofi. We kofi ndayibonye. கார்ல கஞ்சினா. Kofi barayibonye. Arebye mu ikofi, arebye mu ikofi, arebye mu ikofi. Yari iyi kofi irimo amafoto y'abantu. Yeah, tambi- Iyi ni ikofi ya murumuna wanjye, ntabwo ari iye. Rebe cya gihe murumuna we ubwo yagendaga ashobora kuba yatwaye ikofi itariyo. Umwe mu bagiye kwataka rwa rugo yatwaye ikofi itariyo. Urebe filime, ikofi y'uyu mugabo yatwawe na ba bantu bagiye kwataka mu rugo, bariya dusize bari kwicwa. Rebe filime, imirambo baje kuyishyingura inyuma y'inzu. Muri aba bantu bari gushyingurwa inyuma y'inzu hari ufite ikofi ya cya cyihebe, kandi iyo kofi niyo kigomba kujyana hehe? Muri Dubayi. Siva கால் பண்ணு. Hamagara Shiva nonaha. Bahamagara Shiva boss. பர்சுக்கு என்னண்ணா இப்படி பதறாப்ல? Ikofi yawe ko yabuze ukaba wasaze? Amuta. Iriya ntabwo ari ikofi gusa. 1000 கோடி. Iriya kofi ifite agaciro ka miliyari 10. Mama we, uwatwaye ikofi yari irimo ya note y'100, none bagiye kumushyingurana nayo. நம்ம deal final. Deal igomba kurangira mu minsi 2, ziriya miliyari. கிடைக்க போற 6000 crores profit. Tuzabona inyungu ya miliyari 60. என்னென்ன Ikipe ikora ubushakashatsi muyitegure. Projects எங்கெல்லாம் Ushaka ahantu h'ingenzi tuzashora imari muri buriya bucukuzi hariya. Okay sir, okay. Yego nyakubahwa. Iriya note y'100 niyo igomba kujyanwa Dubayi, ikabahesha miliyari 10. Izo miliyari 10 zikatubyarira miliyari 60. Ufite iyo note bamwishe, bamushyinguranye n'iyo note y'100. Iyo note y'100 iri mu ikofi y'umuntu bano bavuye gushyingura mu mbuga y'inyuma y'inzu yabo, kandi iyo note y'100 ifite agaciro kangana na miliyari 10. Nibayigeza iyo bazerekana serial number z'iyo note bageze Dubai, bakabona kubaha miliyari 10. Izo miliyari 10 zigatangwa nk'igishoro kugira ngo babone miliyari 60. போன யாருமே போன எடுக்க. Barabarara ntabwo bari kwitaba, bamaze kubashyingura kare kandi barabakeneye. யாருமே phone எடுக்க. Nta n'umwe muri buri kwitaba. ஏதோ தப்பா இருக்கு. Hari ikintu kitameze neza muri ibi. Abraham, இதுக்கு மேல Abraham. இந்த இடத்துல இருக்கிறது சேஃப் இல்ல. Twimuke tuve hano, twimuke tuve hano. Niba dutangiye kohereza abasore bacu ntibagaruke, twimuke tuve hano. Bahise bahindura ingangi. Bano barabarara, iyo bari guhigwa gutyo bagomba kuva ahantu hamwe bajya ahandi, bava hamwe bajya ahandi. Yeah. Kandi ni ukugenda baritsinda, ni ugukora igisirikare cyabo. Rebe filime. And make sure that the file is on my table by 10. Umva, saa yine amadosiye araba yamaze kugera mu ntebe. Good evening, sir. Hari umwafande waje. Aho ni sawa, aho ni sawa cyane. Yeah. Fande yaje hano, arebye muri fax hari icyo yabonye. Yabonye ifoto ya Abraham, bayobewe uwo ari we. Uyu mugabo yaramubonye arikanga. Yabonye hano arikanga. Vincent, Vincent yarikanze. Hi sir. Nyakubahwa. வாங்க ஸ்ரீதர். Urakaza neza Sidani. சொல்லுங்க sir. Bambwiye ko washaka kumbona, umukire. Evening எங்க இருந்தீங்க ஸ்ரீதர்? Ijoro ryahise wari uri hehe? ஏன் sir? Nari ndi mu rugo. அப்படியா? Yes sir. Wari uri mu rugo. நேத்து ஈவினிங் நீங்க Numvishe ngo wahuye na Gururamu. D குருராம meet பண்ணதா சொன்னாங்க. MD wa VRS. அது பொய்யா இருக்குமோ? Nibyo koko cyane ibihuha. Hano hari amavideo ari guhura n'undi mugabo. பெரிய project sir. Ni projet yambaye cyane. Score பண்ண பிளான் பண்ணிருக்கேன். Faruna agiye gukuramo amafaranga afatika. 7000 Azakura amafaranga angana na miliyari 70. கிட்ட அந்த டீலுக்கு இன்னும் நிறைய ஷேர் தரதா Bitewe n'uko bamaze kumwemerera gucukura சொல்லி கேளுங்க. ayo mafaranga, nawe rero ugomba kuryaho. Cyavuye kugambanira boss. Meet பண்ணல sir. Ukuri ejo nta muntu twahuye. Cyagambaniye boss ko ari deal ari gukina ya miliyari 70. Bakurayo hano akantu k'agatabureti gatonya ukuntu. இது யாரு? Uwo ninde rero? Urebye abona hari video bamufashe yagiye kugambana: turakorera amafaranga, mujya kuduteza abantu ngo turi kwinjiza angana gutya. நம்ம கீழக்காடு mining project Umugabo wamubwiye projet yanjye y'ubucukuzi profit பத்தியும் நீ n'agaciro kayo. கரெக்டா? Sibyo nyakubahwa? Nyakubahwa, aba bagabo ntabwo bajya basara, atwara ibintu gake. Ndumva umbabaje. சொல்லாம இருந்திருக்கலாம். Uriya mugabo wahaye amakuru byahise bituma yicwa, kugira ngo ayo makuru atagira icyo yakoresha. Wa mugabo bahaye amakuru yahise yicwa kugira ngo atazanabibwira abandi, bahise bamwica. Kubita amenyo arayakura. இந்த ப்ராஜெக்ட் எனக்கும் நம்ம company Umenye ino projet icyo isobanuye na kampani yanjye kuri yo. பண்ணிருக்க மாட்டேன். Ntabwo wari kubafunguye umunwa wawe wawe wawe. Utwe barawumena. Yeah. Rebe umugabo asukayo fimbo. Yeah. Late இருக்கு, கொண்டாரேன் சீக்கிரம் வேலுண்ணா. Hakurino. நான் சொல்லணா டேலி Bro, தெரியல. Hari ikintu kitameze neza. ஆளை காணோம். யாருக்கு phone அடிச்சா Abasore twohereje ntabwo bari kwitaba telefone. சரி ஓகேண்ணா. Genda uturebere byagenze bite. Beer cancel. Vero, iyo byeri nari ntumye muyihagarike. Urebe abasore twatumye kwica headmaster bari hehe? Bageze hano, buri modoka yabo ahantu iparitse. ரெண்டு கிழடு ஒரு பொண்ணை போட இத்தனை பேரா? Hasi. அஞ்சு பேர் மட்டும் வாங்க போதும். We, muri benshi kujya kwica ube. Cyagihe ubwo bazaga baje, imodoka yabatobokeyeho mu nzira. Imodoka yabatobokeyeho mu nzira cyagiye bajya kwica headmaster. ஆணி இறங்கி இருக்குண்ணா. இன்னும் ரெண்டு தெருத்தல் தானே. Bari abantu bishwe bano ni ba basore bishwe bagiye kwica nyine muzehe na mukecuru n'umukobwa wabo. Burya baje n'imodoka, ariko bageze mu nzira imodoka ibatobokeraho, isigara mu nzira. நடந்தே போயிடலாம் வாங்க. Mureke tugende n'amaguru. Bivuze ngo bagiye n'amaguru, imodoka yabo yapfiriye ku muhanda. Imana directeur cyangwa se headmaster nk'uko bamwita kandi ari karate master Papanira, nta modoka y'abantu yishe yigeze isigara hanze y'urugo rwe. அவங்க wait பண்ணிருப்பாங்கப்பா. Kuri polisi baradutegereje papa, tugiyeyo. இதுக்கு மேல police கேஸ்ன்னு போனா நிச்சயமா நமக்கு தான் பிரச்சனை. பேசாம அம்மா சொன்ன மாதிரி Mama we nk'uko yabivuze, வேண்டாம்னு சொல்லிடலாம். Iki kirego tukireke, tugende tuvuge ko tudashaka kurega uriya muntu. Mama na papa barahagurutse baragenda bajye kuri polisi. Kumbe hakurino hari ufite moto. Bano baza kuneka, tuneke turebe nimba ruriya rugo hari abantu barugezemo. Abasore bacu baba biciwe hano. Bageze hano asanga bari kwirebera agasobanuye, famille bari kwirebera agasobanuye, haratuje, nta muntu wapfiriye pe. பண்ணது எத்தனை மணிக்கு? Harya naguhamagaye isangahe? Na saa 2. நான் கால் பண்ணதுல இருந்து வண்டி கிளம்புறதுக்கு 10 நிமிஷம். Hari ahantu bahaciye nk'iminota 10 ishize. அங்கிருந்து வீட்டுக்கு நடந்து போனா கூட 5 நிமிஷம். நம்ம ஆளுங்க Mu minota 5 bari kuba bageze mu rugo iyo bagenda n'amaguru rw'aho bari bagiye kwica abantu. Confirm. Bari hehe? போன Mpereza telefone. நம்ம ஆளுங்க அந்த வீட்டுக்கு Umva nkubwire rero boss, barabicanyi mwatumye ngo bajye kwica mu rugo rwa wa musaza n'umukecuru ntabwo bigeze bahagera. போகவே இல்லனா. Ih, turayivire bari kwirebera agasobanuye, ntabwo bigeze bahagera kuko bariyumvisha ko iyo baba bahageze bari kuba bamenaguye ibintu cyangwa bishe abantu, ariko kuba basanze abantu mu rugo bari kwirebera agasobanuye ni ibiri kubumvisha ko ubwo ngo batigeze bahagera. Uvuga ibiki? ரெண்டு தெரு முன்னாடியே நம்ம ஆளுங்க அந்த வண்டியா Hari umuntu ushobora kuba yabateze umusumari mu muhanda, imodoka yabo irapfumuka, barangije barabafata. Bashobora kuba ari polisi yabafashe. ஃபேமிலியோட இருப்பாங்களா? Kuko rwa rugo bagombaga kujya kwicamo abantu serial பார்த்து nsanze bari kwirebera agaseri. Bino bintu birimo ikibazo, ngo bino bintu birimo ikibazo. Urebe. Yeah. Muvandi. சொல்லுண்ணா. இந்த Muvandi. ஊர்ல சிவாவை போடல, யாரெல்லாம் ஸ்கெட்ச் போட்டாங்கன்னு எனக்கு உடனே தெரிஞ்சாகணும். Ninde muntu ashaka kwica Shiva mu minsi ishize? நான் அப்புறம் சொல்றேன், நீ முதல்ல Mbwira. இதை பார்த்துட்டு எனக்கு உடனே Bwira amazina y'abantu uzi bafitanye ikibazo na Shiva bashaka kumwica. Ni umwe wagiye uyoboye itsinda. என்னன்னு தேடி police. Hari umupolisi umaze iminsi aza amushaka. இந்த அரை கிலோ கஞ்சாவை இந்த பரதேசி Hari umuginga watorotse gereza yiba n'ikiro cy'ibiyobyabwenge. ஐநாவரத்துல நம்ம தம்பி ஒருத்தர் புதுசா சரக்கு இறக்கிருக்காரு. Ni umupolisi. அவர்கிட்ட சொல்லுங்க. Ugende umubwire ko ari njye ukohereje, urwo rumogi bararuguha. பேரு சிவா sir. Ni umugabo bita ngo ni Shiva winje gushaka Shiva. Bafande yaraje kwishakira urumogi rwo kujyana mu bimenyetso bya polisi. அண்ணா ஒரு வேலையா வெளியே We, Shiva ntawe uhari, ntago yakoze. நீங்க என்ன மேட்டர்னு சொல்லுங்க சார், நான் சொல்லிடுறேன். Cyangwa utubwire impamvu mushaka. நான் போயிட்டு அப்புறமா Ndagaruka nyuma yaje. S1 ஸ்டேஷன்ல இருந்து எஸ்ஐ உதயா வந்துட்டு போனேன்னு சொல்லு. Umubwire ngo ni umupolisi wo kuri S1 police station. Hari umupolisi waje amushaka. ஒரு S1 station. Aratubwira ngo ni Purambur, ngo niho akorera S1 station. Sasa yahise akeka ko ari umupolisi ushobora kuba yishe murumuna we, akamwicana n'amabandi yari yabatumanye. Kumbe bishwe n'umukire wacu muzehe. S1 police station. Yibutse Rana apabwira ati nanjye ndi kuri sitasiyo bita Purambari S1. என்ன பிடிக்க இப்ப police. Ahita avuga ati bari abantu bashobora kubatoteza சரி police. bakatanga amakuru. ரெண்டு தெரு முன்னாடியே நம்ம ஆளுங்க அந்த வண்டியா Bisa nkaho hari umuntu wateze umusumari mu modoka yabo, akabashimuta, akabatwara. Police station. Ntabwo bumva ko imodoka yabapfumukiyeho gusa. வேணாம்னு சொன்னா பஞ்சராக்கி மொத்த Iriya sitasiyo ya S1 police station Puramburu, ati kandi namwe bashobora kuzasigara bahiga niyo naba nigendeye. S1 police ஸ்டேஷன்ல. S1 police station. Toby எல்லா உண்மையும் போலீஸ் சொல்லிட்டு இருக்கிறான். Rebe. Police உன்னை தூக்கத்துக்காக என் தம்பியை தூக்கிட்டு இருக்கிறானுங்க. We, muvandimwe wanjye bamufashe, ari kuri polisi, tugomba kujya kumukurayo. Urebe filime. அண்ணா சொன்னா. Muvandi. என்னையா? Yo. நிமிஷமா சார் பார்க்கணும். Ndashaka kubona inspector. போய் அவர்கிட்ட கையெழுத்து வாங்கிட்டு வாங்க, அடுத்து நான் பார்த்து. Urebe, barakwereka kuri polisi hari uwahashe, banze bamenye ubundi bimeze gute, baze bahaneke, barebe nimba barara babo bafungiye muri iyi gereza, kuko bishwe bashyinguwe. Abashefu b'amabandi bo bazi ko bashobora kuba bafunzwe na polisi, ntibumva ko baba bishwe. என்ன வேணும்? We, ushaka iki? Banner வைக்கிற விஷயமா? Nari nje kureba inspector, amuha uburenganzira bwo kumanika ibyapa. Uyacaho, abarara bangiye kumara n'abafungiye hano, kumbe bashyinguwe kare. Dore ababashyinguye ngo barizana kuri polisi ngo baje gukuzamo ikirego, ntibashaka gukomeza kurega ranapu, barashaka kwiyoroshya. ஸ்டேஷன்ல இல்லண்ணா. Umva, abarara bacu ni abari kuri polisi, n'umuvandimwe wawe ntawe uriyo, turashize. Ababuze bafite ikofi irimo inote y'100 umusa. ஸ்டேஷன்ல வைக்கிறது ரிஸ்க்குன்னு வேற எங்கேயும் வச்சிருக்கானுங்க. Bashobora kuba bahabakuye ara kuri sitasiyo ya polisi. உஷாராகிறானுங்கண்ணா. Polisi isa nk'ituri imbere. உடனே கண்டுபிடிச்சு Tugomba kumenya niba polisi yabafunze, yabafungiye. Kumbe bashyinguwe, bo bari kwiyumvisha ko ari polisi yabafunze, kumbe bashyinguwe kare. எங்களை பார்த்தா loose மாதிரி தெரியுதா உங்களுக்கு? Ngo tubona nk'ibigoryi. பண்ணி சொன்ன உடனே ஓடி வந்து இவனை நாங்க அரெஸ்ட் பண்ணணும். Ngo ntabwo dushaka ko mudushaka ko tumufunga. விட்டுறணும். Ni icyatumye muhindura ibitekerezo? ஆளுகளுக்கெல்லாம் பயந்து பயந்து நீங்க கேஸ் Ni வேணாம் ukubera ko abaturage nkamwe muterwa ubwoba cyane. பண்றானுங்க. ஏன் ஏன் இப்படி பயந்தாங்குழியா இருக்கீங்க? Kuki muri ibigwari kweri? Umva, எனக்கு இருக்கு. Ndi umusaza ufite umwana w'umukobwa. எதுக்கு இந்த மாதிரி ஆளும் கூட வம்பு? Umugore wanjye afite ubwoba rero bwo kuba twarega ibandi nka ranapu, ejo amabandi ye akazaza kudutesha umutwe. Sir important. Kandi famille yanjye nyishyira imbere. Anda sir. Niyo mpamvu tudashaka kurega ranapu. ரொம்ப. Mumurekure yitahire, nanjye nifitiye ubwoba. Umukobwa yarebye papa wari kubeshya polisi ngo afite ubwoba, அதான் case arumirwa. ஒரு பேப்பர்ல எழுதி வாங்கிட்டு We, mufate inyandiko yabo ko bemeye gukuramo ikirego. Biremewe, ujya kuri polisi umuntu yagukoreye icyaha na polisi ishaka kumufunga, avuga ati: "Ariko njye ntacyo mushinja, keretse nimba rimwe mu mushinja, njye namubabariye, sinshaka kumurega." 75 போட்டு 15 நாள் ரிமாண்ட் பண்ணி அனுப்பி விடு. சரிங்க ஐயா. Urebe, aje gukuzamo ikirego cya ranapu. புரியுதா? ஒரு நிமிஷம். Ariko buretse. எதுக்கு ஐயாட்ட ஒரு தடவை இன்ஃபார்ம் பண்ணி. Banza umenyeshe inspector, banza umenyeshe inspector ko ikirego bagiye kugikuramo. ஆமா. Witwa nde? Banyita Nira. We ranapu, ngwino hano. Ranapu avayo, ari kubona umukobwa hano yigize umwana mwiza w'umunyabwoba n'ibintu yamukoreye. Toby. Witwa nde? Ranapu. Sinya hano ko mumubabariye atahe. Nira arasinya. Ikigabo dore ukuntu kimureba, uyu mukobwa uza gukuzamo ikirego, umbabarira ngo ntibamfunge, namwatatse afana. Sir, ஒரு chain snatching case sir, ஆனா Cya kirego cyo gukuramo umuntu chaînette baje kugikuzamo. Hari telefone bakiriye. Alo? என் தம்பி எங்கடா வச்சுக்கிற? Abasore banjye bafungiye he? யார தூக்குனியோ உன்னோட அண்ணன்டா. Ndi umuvandimwe w'umusore wanjye wafunze Shiva. என் தம்பியே தான்டா. Mbwira ari hehe. Bano barara ntibatinya guhamagara umukuru wa polisi bakamubwira ati: "Abasore banjye wafunze bafungiye." நான் ஆல்ரெடி செம்ம வெறுப்புல இருக்கேன். We, nsanzwe narakaye. நினைச்சு என்கிட்ட பேசிட்டு. Ushobora kuba wibeshye, ariko kupa. விட்டுல உன் கஸ்டடியில இருந்து Ndabizi wafunze umuvandimwe wanjye. கூட வந்து அஞ்சு பேரையும் தூக்கிட்டேன்னு எனக்கு தெரியும்டா. நீ Bari abasore batanu என்னாலும் bafunzwe. உங்க வாயை திறக்க மாட்டானுங்க. ஆனா உன் புள்ள அப்படி இல்ல. Abasore banjye nibo bakubita, ntibari bukubwira aho undi. Ariko reba video nkoherereje. WhatsApp. Umwana wawe afite ubwoba. Reba video naguhaye kuri WhatsApp, ubundi ubone kumamagara afande. Kubera gukeka ko ari wafunze ba basore, bahise bashimuta umuryango we, umuhungu we n'umugore we. Fata tournevis mu kiganza, ndabinginze. Urebe. Ho! Ikiganza baragipfumura cy'umwana wa fande. Afande baramubaza ngo wafunze abarara bacu. Abo barara ntabwo afande yabafunze, afande abo barara ntabwo yabafunze, ahubwo bishwe baratabye. Ahita amuhamagara. பார்க்கலாம். Umuvandimwe wanjye ngo ntabwo wamufunze n'abarara be. Ndakubwiza ukuri, ntabwo nabafunze. என் கையில screw driver இறங்குனதை Ubonye tournevis njombye umwana wawe mu kiganza. பார்த்தா நேர்மையா இருப்பேன் அடம் பிடிக்கிற. None witaye ku kazi ka polisi kurusha umwana wawe. உனக்கு புரியல இல்லையா? நீ தப்பான Ntabwo ubyumva, wibeshye. ஏய் சீ, நீ இப்ப நடிக்கிற Werekera kunjijisha. உன் கஸ்டடியில இருக்கிற டோபி உங்க Ndabizi. கட்டிட்டான்னு எனக்கு தெரியும். Ranapu wamufunze rero, na bagenzi be niwe wabafunze. Ranapu n'umwe bari bamaze gukuriramo ikirego. கேட்டுக்கோ. Ndagira ngo unyumve neza. Ennore light house கீழே ஆளுங்க வெயிட் பண்ணுகிறானுங்க இன்னும். Abasore banjye bategereje kuri Enol, ufite isaha imwe. எடுத்துட்டு வந்து விட்டுரு. Uza n'umuvandimwe wanjye n'abandi batanu bari kumwe nawe. உன் பையன் மண்டையிலும் உன் பொண்டாட்டி மண்டையிலும். Bitizira tournevis, ndakoherereza video nayishyize mu mutwe w'umugore wawe. Afande umurara ahita azimya telefone, ahita anayijugunya. Bubwiye ahaza ngo ni kuri Enori. Aba ni abarara badatinya gutera ubwoba polisi, bivuze ngo polisi nayo ikeneye abayirinda yo mu Buhinde. Hey, yararakaye avayo. Bambwiye ko ngo wari uwitwa Ranapu nafunze, yaje kuri Ranapu arakubita, arakubita muri filime, arakubita afande, afande kura y'imbunda. Nyakubahwa, இப்போ நான் கேட்கறது ugiye kunsubiza சொல்றேன். Ibibazo byose nkubaza. Ndakubwiza ukuri. ஹாஸ்பிட்டல்ல கஸ்டடியில இருந்து Ndabizi washimuse umuvandimwe wanjye n'abatanu bari kumwe nawe. இது யாரோட voice? Abo iryo jwi ni iryanyu? போன வயசு sir. Ni uwitwa ngo ni Kurubakani. அவன் யார் அவன்? Ninde? பெரம்பூர்ல ஒரு rowdy sir. Ni gangster ryo muri Puramburu. Siva sir. Umuvandimwe yitwa nde? Shiva ari hehe? Ntabwo mbizi, ntabwo nabyizeye. Ndakubwiza ukuri, ndarahira nyakubahwa. Sir விடுங்க sir sir. Nyakubahwa. என்ன sir ஆச்சு? N'ibiki bijya mbere? அவன் கூட இருந்த அவங்க ஆளு Bashimuse umuvandimwe w'icyihebe ngo n'abandi basore batanu bari kumwe nawe. நான் தான் தூக்கிட்டேன். None bari gutekereza ko ari njyewe wabafunze. Yem- Kubw'iyo mpamvu bashimuse umugore wanjye n'umwana. தம்பியை விடலாம் அவங்களை கொன்று. Barambwiye ngo nintarekura umuvandimwe we ngo n'abarara be ngo barica umwana wanjye n'umugore. Bano abo bantu bari kuvugwa nibo babatabye. Ahmed Suresh Gopi Muthu. Ahmed Surashi Gopi. Bakaran எங்க இருக்கான்? Ushaka witwa Kirubakaran, mumenye ngo ninde. Muthu Ba- Kirubakaran. அவன் தம்பி சிவாவோட. Ahamagara abana iriya nimero yamamagaye mu tracking, mumenye nimero ya Shiva, mumenye iri hehe nimero ya Shiva. Shiva ni wa wundi wapfuye, bamutabye bari hano. இங்க வேற ஒரு We mwebwe murakora icyana, mwitahire. நாளைக்குள்ள minister சொன்ன அக்கவுண்ட்டுக்கு பணம். Va ejo amafaranga azaba yahageze. Private jet kuri minisitiri. கிடைக்கிறதுல வேற. Mu gitondo hari private jet iri buze kugutwara, uhita ugenda. துபாய்க்கு passenger Ndakoherereza na manager wanjye guturuka muri Dubai. வருவான். Araza kurebe mufatanye. அவன்கிட்ட கொடுத்துரு. Nimuhura umuhereze ya note y'100. Kibarimo. Iyo note y'100 niyo iri buze kuduhesha miliyari 10 muri Dubai. வர சொல்லுங்க. Sawa, manager amwohereze. Nyagasani, ari kuvuga ngo bamwohereze kandi inote y'100 ntayo afite, uyifite bamushyinguranye nayo. Sir அவர் தம்பி சிவாவோட phone last one Howrah. Telefone ya Shiva ntabwo iri gucamo, bamushyingura. இருந்த இடம் தரம்பர் பெரியா. Paramburu Periya Bridge, ku kiraro cyaho Badrenga niho hantu twabonye telefone ye bwa nyuma. Iyo telefone yagaragaye isaha imwe ishize. Bano ubwo bari baje kuri polisi, bafashe telefone za ba bantu bishe bazijugunya mu mazi ku kiraro, bazijugunye mu mazi kuko telefone barayikurura bakamenya ngo iheruka kugaragarira. Note உங்ககிட்ட இல்லைன்றதையும் நீ வரன்ட்டு சொல்ல. பர்ஸ உன் தம்பி Bose kuko utamubwiye ko ya note y'100 ntayo ufite. நான் தெரியலன்னு சொல்ல சொல்றியா? Urumva ari gute wajya kubwira umukire ngo inote y'100 ngo yari iri mu ikofi, ngo twitiranye amakofi turayavanga? நம்புவான்னு நினைக்கிறேன். Urakeka boss yabyemera? ஆசைப்பட்டு நீ தான் அவன். Gahita agira ngo turi gukina imikino kuri miliyari ze z'idolari. பரவாயில்லையா? Nibyo ushaka se? Twese yahita twica umukire mukuru. Ntabwo bari kumubwira ko babuze inote y'100 ye. மட்டும் இல்லாம அவனுக்கு. Bose ashobora gutekereza ko namugambaniye, niyo mpamvu ntamubwiye ko inote nayibuze. Urebe. டேய். We. Inspector என்ன பண்றான்னு சொல்லி நம்மளால ஒருத்தன் விட்டு. Inspector mukomeze mumucunge, buri kintu cyose akoze inspector ngo bamucunge. Hello, யாரு? நான் Ninde tuvugana? Manimaran பேச. Uyu ni Manimarani, commissioner wa Manimarani. அவனோட போட்டோ அனுப்பி அவனை பத்தி Hari ifoto mwatwohereje muri fax zacu. ஸ்டேஷனுக்கு அனுப்பியிருந்தோம். Yego, twazohereje ku masitasiyo yose. கேட்டிருந்தீங்க. Mwasabaga ngo détails z'umugabo wari uri ku ifoto, wa mwicanyi wo muri gereza, wo mu bitaro. Dore nguyu. உங்களுக்கு எப்படி sir அவனை தெரியும்? Uwo mwicanyi waba umuzi? முன்னாடி Imyaka 8 ishize பிடிக்கிறது. Banshyize mu ikipe idasanzwe yagombaga guhiga umugizi wa nabi bitaga ngo ni Abraham. என்னால அந்த டீம்ல கண்டினியூ பண்ண முடியாது. Ariko nyuma y'ibyabaye y'impanuka yabaye nahise mva mu ikipe. நான் மட்டும் அந்த டீம்ல continue Iyo mpanuka itaba nari kuguma muri iyo ekipe. உயிரோட வேறு. Ariko nanone iyo nguma muri iyo ekipe uyu munsi nari kuba narapfuye, iyo nguma muri ekipe yahize uno mugabo imyaka 8 ishize. Uwo niwe mugizi wa nabi uhigwa kurusha abandi. Assignment இருந்தா மட்டும்தான் அவன் வெளியில. Uyu mugabo ahora mu bwihisho, kuba yavuye mu bwihisho akaba yongeye kugaragara bivuze ngo ni misiyo y'ingenzi cyane. எங்க இருப்பான்? Uwo mugabo nta muntu ubuze ahantu ari buri gihe. எந்த ஒரு டீமும் கிடையாது. Akora wenyine, ubundi nta nubwo akorera mu ikipe. அவனை ட்ரேஸ் பண்றதே ரொம்ப கஷ்டமா இருக்கு. Niyo mpamvu byatugoye kumenya ahantu ari. அவனை இது வரைக்கும் குறிப்பு. Kuko nta muntu n'umwe ujya upfa kumubona. Yarme- Akora wenyine. அவன் பேர் மட்டும். Abonwa n'abantu bake yahisemo ko bamubona, bamubona. Ariko mugabo avayo ngo kuba yavuye mu bwihisho akaba yongeye kugaragara yishe n'abapolisi ni ikigaragara ko ari kuri misiyo irenze. Mugabo aza hano. Car K கொடு. எங்க போ? Mu rufunguzo rw'imodoka ugiye? Manager இங்க வரதுக்குள்ள அந்த 100 ரூபாய் நோட் எங்க வந்தா? Ugiye gushaka iriya note y'100. உன் தம்பியை கண்டுபிடிக்க உன்னால என்ன பண்ண முடியுமோ Mbere y'uko bosi yohereza manager ngo angere iyo note ntarayibona, ndakora uko nshoboye, namwe mukore uko mushoboye, duhurize hamwe iriya note tuyibone. Afata urufunguzo. Uyu mwicanyi ubundi ngakora wenyine. We wigenda wenyine, twara abasore banjye. இல்ல வேணாம். Ntago mbakeneye. பாத்துக்கிறேன். Ngiye ibyo ngiyemo ndabyitaho njyenyine. Uyu mugabo ngakora wenyine, ahita avayo. Uramubona, ariko bimeze bite katururi? நிறைய high profile ஆளுங்களோட கொலையில அவனுக்கு சம்பந்தம் இருந்தனால அவனை உடனே கண்டுபிடிச்சு என்கவுண்டர் பண்ண சொல்லி. மேலிடத்துல இருந்து ரொம்ப pressure. Igihe cyarageze kubera ibyaha byinshi uriya mugabo yakoze, batangira kudutegeka ngo tuzamubona tuzamwice. Top most encounter specialist 15 பேர். Bahise bashaka abapolisi 15 b'abahanga cyane bamenyereye kwica abagizi ba nabi. Hari igihe kigera leta yo mu Buhinde ikavuga ati: "Abagizi ba nabi bigize akari kajya he, barenze ihaniro, nta kubafunga, nta kubajyana mu nkiko, uzababona azabarase." Hakagirwa abapolisi ngo b'abahanga muri izo operasiyo bohereza ngo mujye kwica abo bagizi ba nabi, nta byo kubafunga, nta nkiko, ntaki. Ati leta y'Ubuhinde yahisemo abapolisi 15 b'abahanga cyane, babaha misiyo yo kuzica kiriya cyebe Abraham. ஒரு பெரிய ஹோட்டல்ல ஒரு பெரிய business man அவன் கொலை பண்ண பிளான் பண்ணி இருக்கிறதா ஒரு Byaje kumenyekana ko hari umukire yashakaga kwicira muri hoteli ihenze cyane. plan அந்த team Abashinzwe umutekano baravuga ati uwo mwicanyi niho bazamusanga Abraham. Operation மொத்தம் Ariko abo bapolisi uko ari 15 bagiye gutabara umukire ngo banicire icyo cyihebe. Icyo cyihebe cyarabishe, kibica ubwo ari 16, cyarabishe kivayo. Polisi yohereje abapolisi b'abahanga 15, kirabica. அவனை கொலை பண்ண போனவங்க. Abagabo bose yarabishe. Mubona ariko ntumubona umugabo ngo ntasanzwe. அவன் கொல்ல போனவன். Byarangiye yishe abapolisi, n'uwo yari aje kwica nawe amushyiramo. இதுக்கு அப்புறம் Nyuma y'ibyo byabaye, பயத்துல யாருமே அவனோட கேஸ்ல abantu batangiye guhunga abapolisi bose, guhunga ikirego cy'uyu mugabo. Uyu mugabo yabitsemo ubwo abapolisi, ku buryo abapolisi bose leta isigaye babwira ngo uwo mugabo mwakurikiranye ikirego cye, abapolisi bagatinya, bakavuga ati uwo muntu natwe yatwica. Inactive ஆயிட்டான். Uwo mugabo yari amaze imyaka myinshi ameze nk'aho atari gukora. Sasa umugabo yaje hakuno ino mu nzira agenda, abanje kuza hano, ndagira ngo urebe filime. Afata umupanga aza muri farumasi. Wibuke ntabwo arabona imiti, aza muri farumasi we. அதுக்கப்புறம் அவனை பத்தின எந்த இன்ஃபர்மேஷனுமே கிடையாது. Nta makuru ye turongera kumenya. Ibinini arabinywa, yaje kubanza gufata ibinini. Ibinini arabinywa muri farumasi, kandi imiti bayinywera imbere ya muganga. Something big is going to happen. Ubwo uwo mugabo yagarutse bigiye kugorana, ni ikintu kinini kigiye kuba. Umugabo yatangiye gutema imitwe y'abantu. எந்த தப்புமே பண்ணாத யாரோ ஒருத்தரோட fight. Kubera twe ubuzima bw'inzirakarengane buri kwishyura. நம்ம ஏதாவது பண்ணோங்க, இது நடக்க Tugomba kwirinda bino bintu. முதல்ல அவங்க எங்க இருக்காங்கன்னு கண்டுபிடிக்கணும். Tugomba kumenya umuryango wa polisi bashimusuriye. Sasa bano bumvishe ko ba bantu bishe byatumye babeshyera umupolisi ngo niwe wabafunze, none umupolisi bashimuse umwana we n'umugore. Bano bari kumva ibyo bintu byabababaje. ஆமா, நம்ம கிளாஸ்ல karate. Hari umusore twigishaga karate ngo waje kuba umupolisi. Harya yitwa nde? Yitwa Gotamu. Baramuhamagaye, ni umusore bigishije karate w'umupolisi. Gotamu, hari ikintu nshaka kumubwira. சொல்லுங்க master. Mbwira, master. சரி, நேர்ல வரேன். Ndabikubwira niduhura. Papa yitacaho, papa yitacaho. Urebe filime witonze. Hari umuntu bagiye guhura, Udaya. Sir, போனவங்க எதுவும் ரிப்போர்ட் பண்ணாங்களா? Abantu bagiye ku kibuga batanze agashiki. இது வரைக்கும் எந்த Telefone bazisanze hafi y'ikiraro, ngo niho hantu hanyuma ziherutse kugaragarira. Nta kindi kintu barabona, nta murambo barabona. ஆமா, முத்துக்குமார் எங்க ரொம்ப நேரமா நான் Mutumara ari hehe ariko? அப்பாவுக்கு உடம்பு சரியில்லைன்னு வீட்டுல இருந்து கால் பண்ணாங்க. Papa yamuhamagaye ngo ararwaye, ajya mu rugo. Kumva uvuga ngo yahamagawe, yakubiswe, cya kibi cyamufashe cyahereye ku bapolisi. சொல்றத நம்பு. Nyizera. அவன் தம்பி என்கிட்ட Umuvandimwe ntabwo yafashwe na polisi. None Toby உங்ககிட்ட எதுவுமே சொல்லல. Nta kintu yigeze akubwira Ranapu ya? அவன் உண்மையாவே எதுவுமே Ranapu nawe nta kintu yigeze atubwira. அந்த karate master பொண்ணு வந்து கேஸ வாபஸ் Ndetse na wa mukobwa w'umugabo wigisha karate, ikirego cya Ranapu yaje kugikuzamo. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? Wa mugabo wigisha karate yikanzemo. என்ன சொன்ன? Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? Karate master பொண்ணு. Karate master, ngo umukobwa w'umugabo wigisha karate, yego. அதான் அந்த டோபியால அவளை எதுவுமே பண்ண முடியல. Ranapu rega impamvu yagiye kwiba muri farumasi imiti bikarangira nta kintu atwaye, umukobwa yasanzemo umukobwa ari umwana wize karate. Ndakubwiza ukuri. அவன் எங்ககிட்ட இல்ல. Ntabwo ari twe twabafunze, ntabwo ari twe twafunze aho barara. Uyu yatangiye kubihuzahuza. நம்புறேன். Ndakwizeye, noneho ndakwizeye. நீ உண்மையதான் சொல்ற. Uri kuvugisha ukuri. Yahise abimenya. Umugabo afite umupanga kandi yambara ibirenge. Ni umugabo ufite amafaranga ariko wambara ibirenge w'umwicanyi. Ijambo rya mbere ataye mu gutwi riravuga ngo iki? Ijambo riravuga ngo wa mukobwa wa mukobwa burya yakubise Ranapu n'umukobwa w'umugabo wigisha karate. Uwo mukobwa ukubita ubwo ntabwo ari we waba yadukubitiye abagabo. Dore nge ngo kirabataka mu rugo, dore umwicanyi ngo arabataka mu rugo katurore n'umupanga. Uyu mugabo yamaze abantu, uyu mugabo ni indwanyi. Dore ngo aragera mu rugo hari mama n'umukobwa gusa. Ho! Urebe filime, urebe filime. Buretse kanjye gukingura. Urebe filime witonze. He! Mama vayo, mama aje gukingura. யாரு? Muri bande? என்ன வேணும்? Ushaka iki? Umugabo arabanza arinjira. Umugabo ni umwicanyi, yinjirana mukecuru. Umugabo arungurutse hano, arungurutse hano, abona hari intebe yavunitse, ahita abona ko iyi ntebe hano hantu baharwaniye. Arebye mu gikoni abona hari utuntu twatonyangiye ku gikuta. Ariya ni amaraso mwiciye abantu hano. Uyu we ni ikebe, yahise abibona. கொல்ல வந்த அந்த ஆறு பேரை என்ன பண்ணி Abasore batandatu nabo nohereje hano kubica, mwabakoze iki? Huh! இவனும் அவங்களோட ஆள் தாமா. Uyu nawe ari muri rya tsinda ry'amabandi. பையனை எங்க இருக்காங்கன்னு இவனுக்கு தெரியும். Uyu nguyu buno rero azi ahantu umugore wa inspector ari n'umwana wa inspector. Tumufate, tumufate, tumufate. Uwo bafata ntabwo bamuzi. Hey! Ngo bamufate. Rebe filime. Mama arabanza yegerayo, ikigabo nawe kiha karibu. Iki kigabo kiriyizeye, kiha karibu, kireba televiziyo hano. Mama yongeza volume. Mama n'umukobwa we bagiye kwica abantu bongeza volume kugira ngo hatagira uwumva urusaku ruturuka hanze. Umukobwa aza gukinga amadirishya, batamenya ko tugiye kukwica. Umugabo nawe araborohereza, arakinga. Turebe uwica undi. Bavayo. Iyi filime, umugabo akurayo umupanga. Turashize. He! Akurayo umupanga, arebye hano umugore n'umukecuru kweri ngo akoresha umupanga. Mwenda bakubitisha inshyi, ntago nakwirirwa nkoresha imipanga. Abavuga ntago abazi. Mama arakenyera, bya bindi bavuga ngo warakenyeye wa mugore we, yarakenyeye. Go, go, go! Rabe mugabo nitwanye, huye na benshi. Rabe do mugabo debe kirebe kirebe, kiramuniga, kiniga umukecuru, umukecuru wakenyeye. Rebe filime. Do barakubita. Rebe filime. Mama n'umukobwa we, ikigabo baragikubise. Mbega umukecuru! Mwana kurayo ijyambya, mama afata pasi tera, harahusha, arahusha. Ntabwo uri umukecuru usanzwe. Rebe tera igipfunsi bamutamo. Umugabo ni indwanyi, umugabo arabarusha. Papa yaje hano, ari mu nzira agenda, ari telefone yakiriye. சொல்லுங்க. Rajarama, kuki televiziyo mu rugo iwawe iri gusakuza cyane? Mwagabanyije volume mukareka gusakuriza abaturanyi? Muzehe sasa, abaturanyi baramuhamagaye ngo televiziyo ye iri gusakuza cyane. Muzehe yahise yikanga, arabizi mu rugo iwabo iyo bazamuye volume haba hari kuba intambara. Mu rugo iwanjye hashobora kuba hahiye, ahita akata moto. Muzehe yahise akata moto, arabizi iyo volume yazamuwe ari nyinshi ni ukugira ngo dore tayici, umukecuru zitayiciwe. Do, arabanza arazuzuza. Do umukecuru, ikigabo kiramu do mukobwa ku cyihebe mukobwa. Papa yarabimubwiye ari umwana, ati ugomba kwiga kwitabara. Bana banyu mutajyana kwiga karate b'abakobwa, rimwe uzumva ngo bahuye n'ibigabo bibafata ku ngufu. Mubajyane kwiga karate bebe yegegegege. Kuvuga abakobwa banyu bajye bafata abagabo ku ngufu, basi tuzashaka uko tubiburana. Mama baramukubise. Go! Papa yinjiye asanga umugore yakoye, bari kumujugunya butenesi, bari kumujugunya. Go! Double kick! Mama yakurajyaho ugakubita wa mugiga we. Uzi ukuntu namukoye binkoto ze ku kiebe naga ikiebe hakurya. Master karate, master, master mu gikoni. Muze yaje sanze bari ku mugore we bakubita n'umwana mu rugo rwe, mutwe bawumenesha idongo. Rebe filime. Go ze yeah. Yikangamo mada nahageze. Muze bamuteye ibintu mu maso ararangara, barakubita, barakubita. Muze bamukubise ifu mu maso. Lucky Cassava Flour, igikoni cyabuzemo iyo fu y'ubugari ya Lucky Cassava Flour. Urwo rugo nta rugo ruba rukirurimo, niyo bamuteye mu maso. Ibe filime. Ikigabo kivayo, icyicanyi, mwicanyi fata umupanga. Uri umwicanyi, fata umupanga. Aza ahere kuri mukecuru, aza ahere kuri mukecuru. Katurore, yeah. Nyagasani, ntawe gutabara mukecuru uhari. Nyagasani, rebe hano hari ifoto yavuze hari uwinjiye mu rugo. Ninde? Hari uwinjiye mu rugo. Onkeri avuye mu cyaro. Onkeri yarinjiye yambara ikigabo. Uyu muryango ni uw'indwanyi gusa we. Onkeri ni indwanyi do burya tu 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 tu. Onkeri rebe, umuryango ni uw'indwanyi gusa. Onkeri bamushyira hasi, uretse aramukanda ku gisandari cye munaga hakurya. Onkeri reba filime bicanyi vayo. Onkeri buretse kiramuniga kimutamo biranga. Buretse reba filime do gegegege aravuna do hasi. Reba filime yeah y'umupanga umugabo arabanza. Ino ngwino nkwereke onkere kitaramutera ze yiminjiriyemo agafu kara kikasava fura mu maso. Urabona ko yiminjiriyemo agafu. Urabe muze yeah. Huh. Rebe filime do. Huh, huh. Bimeze bite? Yeah. Sir, அந்த கீழக்காடு ப்ராஜெக்ட்ல நம்ம Umva, lisite y'ahantu hose tuzaca, mining பிளேசஸோட ahantu tuzacukura namaze kuyikorera aho. Mining plan start பண்ணோம்னா அடுத்த 10 வருஷத்துல Nituramuka ibyo bintu tubikoze neza, Buriya, mu myaka 10 tuzaba ari twe kampani y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ya mbere mu Buhinde. Aho ni sawa, aho ni sawa. என்னடா? இங்க தான் மச்சான் பிளாக்ல கிடைக்கும். Mana, ariko tujye kugura inzoga hariya Ca. hakurya hariya. ஏய் மச்சான். Bamasa urebe uyu arahamagara nimero uhamagaye ntabwo iri gucamo. Umugabo baramufashe ஏய், we. அந்த இன்ஸ்பெக்டர் குடும்பத்தை எங்கே வச்சு Famille ya inspector iri hehe? Famille ya inspector iri hehe? Subiza. சொல்றா. Subiza telefone. Telefone. அண்ணா, Mbwira. சின்ன தப்பு நடந்துச்சு. Ariko bino bintu birimo ikibazo, birimo ikibazo. Urebe hano bahise baza hano bambara gani. Papa n'umukobwa ibyo bakora barabizi, baje hano. என்னாச்சு? அந்த ஃபேமிலி பத்தி எனக்கு information Nahuye n'umuntu umpa amakuru. பார்த்தேன். அவங்க அப்பா ஹெட் மாஸ்டர் இல்லையா? Arambwira ngo wa mugabo urya ntabwo ari headmaster, ahubwo ngo yigisha karate. இல்லனா Bisobanuye iki? No, normal. Bisobanuye ko uwo mugabo wigisha karate n'umukobwa we ngo bameze kimwe. கூட போன நம்ம ஆளு Ndibaza nimba baba atari bo bishe abasore bacu. கன்ஃபார்மான்னு தெரியல, ஆனா Ntabwo mbyizeye neza, ariko family இல்லன்றது confirm. iriya famille ngo ntabwo ariyo kumenyerwa. Bakiri kubibabwira, bamaze kuhagera. Bakimara kubibabwira bamaze kuhagera. Papa n'umukobwa we. அப்போ என் தம்பியை தூக்குனது Bivuze ngo umuvandimwe wanjye. Bararebana. Muzehe amwenyuramo, ntajya yanika. Urebe filime bano bavayo. Ho! Zinga ivi uretse go gukora mugeri gatuza barakamena. Ibi filime niyo muzehe arareba go go ze kwa rwanyi go kobwa na papa kuri misiyo. Buretse papa ntagasiga umukobwa we do. Papa arabimukorera. Mwana wajya urangiza akazi wipanze, jya urangiza akazi wipanze. Muzehe uyareba bajya baza kuba bamwinjirana mu rugo rwe arikanga. Bana n'abakubita bucece tiri. Afite ibintu akora hano musaza, afite ibintu akora do. Kandi aza yambaye ganga sibanganya ibimenyetso na polisi itazapima ibikumwe. Bari aba forensic kibaza bapima pima. Muzehe do, nyagasani do, yarabyaye, yarabyaye, yarabyaye do, nyagasani. Abandi bana b'abakobwa bari gukura abagabo amenyo, abakobwa banyu bo bari kubakura amafaranga. Ariko byose ni kimwe, n'abanyu bakura amenyo, birirwa bakura jamara amenyo, mukura ibyinyo nako. Urebe. Yeah! Yeah. அந்த போலீஸ் ஃபேமிலி எங்க வச்சிருக்காங்கன்னு பாரு. Shaka famille ya fande imbere muhanahanire. Baza kureba, umukobwa aza kureba famille. Ageze hano abona umwana wa fande n'umugore wa fande. Hariya tugomba kubabohoza. பா, உங்க ரெண்டு பேரும் உள்ள. Barimo indani baraziritse. Babohoze mwana wagira tutaragira. அப்புறம் இவன் எதுக்கு வேஸ்டா? Uyu rero ntabwo tumukeneye. இவங்களை காப்பாத்தி கொண்டு போயிட்டா Murakeka muranyica bariya mubabohoze birangire gutyo? Yego, niko tugiye kubigenza, niko koko babigenje. Batarabisoza hari uwinjiye kureba filime. Hari umugabo waje w'agashati n'agatisi, arebye ibiri kubera hano. Sir, பார்ட்டிக்கு எல்லாரும் வந்துட்டாங்க. Abantu bose bahageze, dutangire? Yego, reka turye show ndebe. இவன் யாரா? Uyu ninde? நான் தான் சொன்னேனே, என்ன கொன்னுட்டா இதெல்லாம் முடிஞ்சிடாது. Sinababwiye ngo umukino nturarangira se? மேல ஒருத்தன் இருக்கான். Hari undi muntu uturenzeho ukorana n'uyu. ஒண்ணு உங்ககிட்ட இருக்கு. Mufite ikintu cyacu. இருக்கிற வரைக்கும் அவன் கண்டிப்பா Baraza kubahiga mpaka icyo kintu kibonetse. Icyo ni igiki? Batangiye kumusobanurira, ni inote y'100 iri mu ikofi. Iyo kofi yatwawe na Shiva yibeshye ko ari ikofi ye. ஒரு ரூபாய் நோட்டுக்காகவா? Inote y'100. மாதிரி ஏதாவது சொல்றாடே. Ntabwo nakwizera ibyo bintu. அவனே கேட்டுப்பார். Nimba utanyizera bazuye. இப்பதான் வந்திருக்கான். Nawe nibyo ari bukubwire we. சொல்லு, நூறு ரூபாய் நோட்ல Ni iki kidasanzwe kuri iyo note y'100 ngo iri ku muntu twishe? இந்த black opal is more than Yatangiye kubasobanurira, hari amabuye y'agaciro bashaka kuzajya gucukura ahantu bagacukura, batswe ruswa ya miliyari 10. Izo miliyari 10 kugira ngo zitangwe zabazwe ni ukugira ngo babanze berekane ya note y'100 serial number zayo. அந்த 1000 கோடி. Nidutanga iyo note y'100 serial number zayo, nizo bazagenderaho baduhereza izo miliyari 10 tuzatanga nk'igishoro. இவன் சொல்றது உண்மையான்னு செக் பண்ணி பாரு. Wibaza oncle wawe, hamagara mu rugo ataburura umurambo, uwo murambo bawusake barebe nimba koko ufite inote y'100. Yahise ajya gutaburura oncle mu rugo, mu mirambo batabye, bataburure barebe n'umuryango. Ibaza ariko famille bavuga ngo jya inyuma y'urugo mu gikari sha, utaburure ya mirambo irimo, usake umurambo umwe wambura ikofi oncle. ஆமாமா. Nibyo. ஒரு பர்ஸ் இருக்கு. Koko ikofi turayibonye. அதுல ஒரு 100 ரூபாய் note. Ndetse kuko harimo n'inote y'100, inote y'100 barayibona, inote y'100 irimo. ஆமாப்பா, இருக்கான். Inote koko irahari. எல்லாத்தையும் விட என் உயிர் முக்கியம். Njyewe ubuzima bwanjye nibwo bw'ingenzi. அந்த 100 ரூபாய் நோட்டை அவன்கிட்ட போகணும். Ninaguma ndi muzima, iyo note ntabwo iri bugere aho igomba kujya. எல்லாத்தையும் முடிச்சுக்கலாம். Mumpereze iyo note byose birangirire hano. நான் சொன்னதை பண்ணாம எங்களுக்கு Ariko nimunyice iyo note narayitanga, கண்டிப்பா அந்த note uwo mukire azabahiga hasi hejuru mwese abice, வச்சிருவான். Na famille yanyu ayirimbure. Muzabitekerezo, ni wa mukire nyiri business. வச்சுக்கோ. Ibyo muzabyibuke. Barakora iki? Muzabitekerezaho. Inoti iri hano, yeah. Muzabitekerejeho. பொண்ணு வாழ்க்கை குடும்ப நிம்மதி. Yibutse umugore, amubwira ati amahoro ya famille yacu agiye kugenda. Yibuka icyicanyi cyamukubitiye umugore, habuze gato ngo cyice umugore we. அந்த நோட்டுக்காக உங்களை தேடி Ibigabo bimubwira ngo tuzabayiga hasi hejuru, famille yanyu tuzayirimbura. Arabyumva, ni muzehe, ashyira mu gaciro, arakadiriye yo. Nila. Nira, yego Nira. அவ சொன்ன மாதிரி 100 ரூபாய் நோட்டு கொடுக்கலன்னா Iyi note nitutayibaha turaza kuba turi mu bibazo nka famille. என்ன பண்ணலாம்? Dukora iki? நீ சொல்லு. We mbwira, mbwira mwana wanjye, papa agisha inama. நோட்டை மட்டும் என்கிட்ட We muduhereze iyo note birangire wana. Ariko kuvugira muri papa, bibutse ko iyo note nibayitanga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro buzaba, kandi ubwo bucukuzi bw'amabuye y'agaciro nibuba, za nzu zizarimbuka zirimo abaturage 1300 bose bapfe. Mbega gutanga ino note nko kwemerera ya wa mushinga gutangira w'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. அப்போ Nituguha iyo note, ubuzima bw'abaturage bazapfa ntacyo busobanuye kuri weho? இல்லல்ல. Eh? தேவையில்லாம யோசிக்க. We uri gutekereza ugakabya. உங்களுக்கு எந்த சம்மந்தமும் Abo bantu witaho kutabazi ntawe muhuriye, uranabazi. யோசிச்சு உங்க Wibura ubuzima bwawe ushaka ngo gutabara abaturage utanazi. உண்மைதான். Muduhereze iyo note, uravuga ukuri. அந்த ஊர்ல இருக்கவங்க எல்லாரும் எனக்கு யார். Abo baturage kuko ntaho bahuriye natwe, ntago tubazi. ஆனா அதுக்கு முன்னாடி நான் உனக்கு ஒண்ணு தெரியணும். Ariko hari ikintu ukwiye kumenya. இப்ப நாங்க காப்பாத்த வந்தோமே அந்த ரெண்டு பேரு Bariya abantu twaje gutabara hano babiri, தெரிஞ்சவங்க நீ நினைக்கிறேன். Urakeka twebwe bo turabazi, uriya mugore n'uriya muhungu we? யாருன்னே தெரியாத அந்த ரெண்டு பேர் உயிர் Wabonye imbaraga twashyizemo tuza kubatabara turwana nawe. Ngaho tekereza ku bantu benshi, none imbaraga twashyiramo ngo tubatabare ni imiryango y'abaturage bano bibera hano, abana baba bari kwirira n'ababyeyi babo, abana bari mu mashuri. Iriya noti iramutse itanzwe, projet yahita itangira, amafaranga kuko yababonetse, bano baturage bose bapfa, abajene mariye muri icyo giturage bose bapfa, abahinzi n'aborozi bose bapfa, bakicwa n'inkangu kubera ubucukuzi bwaba bwatangiye. Iriya note muze nayitanga, bano baturage bose araba yemeye ko bapfa, kuko projet izakorerwa hano izabamara, izabarimba. Ababyeyi bari kwigisha abana babo igare baherutse kuribagurira muri Hope Line nabo bazapfa. Urebe kwereka twana twigiye twibereye utuzunguzayi natwo tuzapfa. Urebe abakecuru bavuye gutashya nabo bazapfa. Yeah. Urebe filime, aborozi nabo bazapfa, abarara babicariye ku irigara nabo bapfe. Abaturage bagera ku 1300 bituriye ahantu mu gakaritsiye. Yeah. Muze bari abantu tugomba kubatabara. We umukobwa muhagarike. என் பொண்ணு முடிவு பண்ணிட்டா Umukobwa wanjye yafashe icyemezo. நானே நினைச்சு அது மாதிரி Nanjye nta kintu nabikoraho. Umukobwa wanjye yavuze mu kirari guseribura ngo agiye kubona amafaranga avuye do muze ahita abica mu kirari guseribura, azi ko deal yayirangije. Kumbe deal ntabwo yayirangije, azi ko ngo yahaye leta ruswa, leta yamuhaye ibipapuro byo gukora ubucukuzi, kumbe hari abandi babyivanzemo b'abaturage. Ari igihe utubazo twanyu nzajya ntwivangamo tw'abaturage ntwikemurire. Yafashe telefone ayinagira bano hano ni muri control room. Umukecuru yahise ahamagara polisi, barabanze kwiyerekana kugira ngo polisi ize ibatabare. Polisi niyo yaje irabatabara. Aba batabawe ntibanamenye ngo ninde wabatabaye wapi. Polisi yageze isanga abantu bapfuye, abantu bishwe, abari bashimuze umugore n'umwana. இதில் இறந்த ஒன்பது நபர்களில் ஒருவர் பிரபல தொழில் Birasa nkaho rwose abapfuye hano harimo uwitwa Ravenakanti, yari manager rwose wa Varuni. வட்டாரங்களில் பெரும் அதிர்வலை ஏற்பட்டுள்ளது. Yari umukire ufite business ikomeye cyane we. Personal ரீசன்காக one week லீவ்ல இருந்தான்னு. Manager wanjye basanze mu mabandi nawe bakamwiciramo, sora raporo ivuga ko yari yarasezeye mu kazi. பிரேத பரிசோதனைக்காக அரசு மருத்துவ Imirambo yose twasanze y'amabandi bahise bayohereza mu ivuriro. செய்யப்பட்ட Ikiri inyuma y'ubu bwicanyi bwabaye ntabwo turakimenya. இன்னும் வரல ஆனா உன் பேரு தான் நியூஸ்ல. We, izina ryawe ko ritangiye kujya mu makuru se shako ukorana n'amabandi, turi abayobozi waraduhaye ruswa, urumva twe tuzakomeza gukorana nawe? Lock ஆகி நிக்குது. Amafaranga nohereje ari ahantu ari. பார்க்க சொல்லியிருக்கேன். Nohereje abantu bagomba kujya kuyakurayo. Weba umpaye igihe, எந்த பிரச்சனையும் இல்லாம. Amafaranga yawe nakwemereye miliyari 10 zirakugeraho. Wa muyobozi agomba guha ruswa. எதுலயோ என்ன மாட்ட. Nizere ko udashaka kunshyira mu bibazo. உங்களுக்கு இதனால எந்த பிரச்சனையும். Nta bibazo uri buze kwisangamo. ஒரே ஒரு நாள் டைம் கொடுங்க. We mu munsi nicyo gihe cyonyine nkeneye, ibibazo byose mbikemure. Sawa. இது முடியலன்னா நம்ம பேசிக்கிற டீல Nuba utarampa izo miliyari 10 twumvikanye mu munsi umwe, ibyo kukwemerera impapuro zitangira ubucukuzi nanjye ndabihagarika. Uwo ni umuyobozi agomba guha ruswa. Hari abayobozi bahabwa amaruswa bagatanga impapuro zo kugira ngo abagizi ba nabi bakore ibintu bishakira. Yes sir. என்னாச்சு? ஏதாவது தெரிஞ்சா? இல்ல sir. Hari amakuru ufite? நம்ம ஆளுங்க பாத்துக்கிட்டு இருக்காங்க. Abasore bacu baracyari ku muhigo. அந்த நோட்டு எவ்வளவு சீக்கிரம் முடியுமோ. We, bino bintu bibe byihuse cyane nibwo biri bugende neza. Every 15 minutes once எனக்கு. Buri nyuma y'iminota 15 mu raporo y'icyo mugezeho. தம்பி தூக்கணும் தான் கண்டிப்பா இதையும் பண்ணிருக்கணும். Iyi ishobora kuba ari gang y'amabandi yashimuse அவனை தூக்க வெயிட் பண்ணாங்க இல்ல ba basore batandatu. நல்லதுன்னு பாருங்க. அதோட இன்சிடென்ட் நடந்த அந்த ஏரியா Murebe ku makamera muri biriya bice byose abahaciye, murebe யாரெல்லாம் வந்திருக்காங்க போயிருக்காங்க. Buri muturage wese wanyuze aho hantu, mukore iperereza mumenye byagenze bite. Polisi ntiri kwibaza ngo bari abantu bapfuye gute. நேத்து full day. We, tuje kureba kamera zawe. காலையிலே உங்க டிபார்ட்மெண்ட்ல இருந்து வாங்கிட்டு போயிட்டாங்க. Mu gitondo hari umwofisiye wanyu waje gutwara amashusho ya kamera. டிபார்ட்மெண்ட்ல இருந்து தான் வாங்கிட்டு. Ni ukuri ntabwo mbeshya, amashusho yose yatwawe. Baje batubwira ngo ni abapolisi. நம்ம டிபார்ட்மெண்ட்ல. Afande, wohereje abapolisi kujya gufata amashusho ya CCTV? Oya, ntabwo nohereje. Bivuze ngo polisi itarajya gufata amashusho yafashwe na kamera, hari abandi bayatwaye, hari abandi batwaye amashusho ya kamera, undi muntu wayatwaye. Uwo muntu ninde? Barakwereka kuri n'umwenyewe shefu w'amabandi bamwita Varun. Varun ya Jean Varuni. Kumba amashusho ya kamera zo muri biriya bice niwe wayifatiye yose. Ushaka kumenya abasore banjye bapfuye bate, abasore banjye bapfuye bate. ஏரியாவை சுத்தி இருக்கிற எல்லா CCTV. Izi ni CCTV footage za kariya gace. Sir, இதுல இந்த ஸ்ட்ரீட் தான் அந்த இடத்துக்கு போக இருக்க ஒரே. Iyi niyo nzira yonyine yinjira hari ahantu abasore bacu bapfiriye. Urebe. Sir ஏற்கனவே வேற யாரோ police Hari abantu baje berekana amarangamuntu ya fake ya polisi, எல்லாம் collect பண்ணிட்டு batwara amashusho yose yari yafashwe na kamera muri ziriya karitsiye. அவங்க மாட்டிக்க கூடாதுன்னு இதெல்லாம் பண்ணி Bisa nk'aho ari abicanyi bashaka guhishira ibyo bakoze. Report வந்துருச்சு sir. Hari raporo yindi mbonye. உங்களை தவிர வேற யார் ஃபிங்கர் பிரிண்ட்ஸும் கிடைக்கல. Usibye abapfuye, nta bindi bikumwe twasanze hapfiriye abantu. Bivuze ngo muzehe n'umukobwa we baje bambaye ga n'ibikumwe, nta n'uwamenya ngo ni bande bari hano. Barakomangiwe, bari hano barakomangiwe. Urebe filime. நீயா? Eh, ni weho? சொல்லு. Urabona iyo umuntu akomanze. வாங்கி வர சொன்னாரு. Bose ntabwo murishyura, bahita bigira bize. Umwana w'umukobwa akigisha kuri telefone, mama akigisha ku mashini, akigira umuntu ukora ku mashini w'umudozi, oncle akigira umuntu usenga cyane ibigirwamana ngo bajijishe batazamenya ko ari famille y'indwanyi. Uyaza kwishyura, gusa yarakinga. கடைசி 8 மணி நேரத்துல Twishe abantu batandatu, turabashyingura mu masaha 8 ashize. ஒவ்வொரு நிமிஷமும் யாரு வர Njye ndumva ndi kubitekereza nkenda gusara. யோசிச்சு Bibaye mu masaha 8 gusa. எனக்கு பைத்தியமே பிடிக்குது. Ni iki kiri buze kuba? Mba yagize ubwoba. Ariko uzi kuba wicaye mu nzu uzi ko mu mbuga yawe cyangwa mu gikari hashyinguye abantu? ஆரம்பிச்சிருச்சு. Mfite ubwoba. Hano barakandakana kariya bakomeje kureba ninde waciye mu nzira bari abicanyi biciwemo. Babonye moto iriho umusaza n'umukobwa we. எனக்கு இப்ப இந்த பயம் போகணும், இந்த பிரச்சனை எல்லாம் முடியும். Ubuse turakora iki? அதுக்கு நம்ம இப்ப என்ன பண்ணணும்? சார் அந்த ஏரியால ரெசிடென்ஸ் ரொம்ப கம்மி. Ni abantu bake cyane baciye muri iyi nzira ijya hariya abasore bacu biciwe. ரெண்டு ஸ்கூட்டி தான் அந்த ஏரியாவை Ni cross. umugabo n'umugore bari bari gukamoto, n'abandi basore bagiye bahaca bigendera. Muzehe, இதெல்லாம் முடியணும்னா hari umuntu umwe dusigaje kwica kugira ngo bino bintu birangire atazaduhiga. Ngo ni muzehe ati kugira ngo birangire tugomba kugira umuntu twica. எதுவும் முடியாது. Uwo muntu atarapfa nta mahoro twagira, yazaduhiga. Niwe wuyu wo hejuru burari ukwica abantu ati nintabamana. பிடிக்க முடியும்னு நினைக்கிறியா? Urakeka twabicika byoroshye gutyo? ஆனா எதுவும் செய்யாம சும்மா இருந்தா Nitutica uwo muntu ibintu biratubera bibazaduhiga. எந்த சம்மந்தமும் கிடையாது. நாம தான் அவனை கொலை பண்ணோன்னு. Kubera ko ntawe duhuriye n'uwo mugizi wa nabi, turi abantu basanzwe, nta n'uzadukeka. எந்த எவிடன்ஸும் இல்லாம Ibyo bintu tugomba kubikora ஜாக்கிரதையா வேலை முடிக்கணும். kandi tukabikora mu ibanga ku buryo hatagira n'udukeka. Sasu yarebye abantu batatu bonyine, papa n'umuhungu we n'umukobwa we, nibo baciye muri iyi nzira. Oncle yaje gushyiraho ifege abimediti, shyiraho intore arabimedita, leta baselekisiyone arabimedita. நல்லா யோசிச்சுட்டேன்னா Nabitekerejeho neza, wavuze ukuri. முடிச்சிடலாம். அதுக்கு முன்னாடி இவனே என்ன பண்ண போறோம்? Urebe Yeah. Ikigabo cyararebye. இதுக்கு வாய்ப்பில்லை. Ntago uriya musaza n'umukobwa we bakwica abantu, ahubwo bari abasore bandi batatu baciye kuri moto bariho mushaka. Afashe icyemezo, aravuga ati uriya musaza n'umukobwa we nta muntu bakwica. Yeah. Bahise babazana. Aba ni abantu biciriye mu nzira gusa yapfiriyemo abantu, bahise babazana bano. Bafashe n'undi baze bamushyingure. Abasore baciye muri iriya nzira ku mamoto yapfiriyemo abantu barabazanye, barabakubita, barabakubita. Mwe mwishe abantu. Ntabwo bari gutekereza ko uriya musaza waciyeho ari kumwe n'umukobwa we bariho bishe abantu, ntabwo bari kubikeka. Baje kumushyingura ari muzima, baje kumushyingura ari muzima. Ni wa mwicanyi wari warananiye polisi bita ngo ni Abraham, na polisi yari yaragiye yikura ku kirego cye. Yeah. Ntabwo ari twe, ariko umuntu wabikoze namubonye. Hey! Wabikoze wamubonye ninde? நீ பாத்தியா? Wabikoze? Yego, umuntu wabikoze namubonye. கள்ளச்சாராய கேஸ்ல என்ன police தேடி Ubusanzwe ngiye polisi isanzwe imiga kubera acuruza inzoga zitemewe n'amategeko. Kubera bari bari kumiga rero nagiye kwihisha ahantu. அப்போ அங்க ஒரு Ndi kujya kwihisha numva hari ahantu hari urusaku mu nyubako duturanye. Nibwo yahageze asanga muzehe ari kwica abantu n'umukobwa we, ahita acaho. அவங்க Abo bantu se bishe.